twagendanye imyaka myinshi guhera 2015. Ni imfura, umukozi w'Imana, umuntu uca bugufi. Iyo aza kuba adaca bugufi ntabwo yari kuza hano. So rero Mbonyi, yewe muhaye inka. Mbonyi ufite ifamu? Mbonyi, ku musaraba nahakuye indirimbo, niyo magambo yanditseho. Happy birthday Mbonyi, Israel Mbonyi, we love you. Turagukunda twese, tukifuriza ibyiza. Yego rebesha na hariya hose, genda urebesha. Arakijijwe, akunda Yesu, akanamukorera. Amen. Turagira ngo tumwakire, we arazahagarara hagati yacu. Yego. Amen. Israel Mbonyi. Uyu mugabo aracyari umusore. Yavuze ngo ni umugabo kandi aracyari umusore. Egera hino. Hagarara hariya. Mbonyi, turanezerewe twese kubwawe. Turagukunda. Dukunda ukuntu umwuka w'Imana yakumanukiye akakuzuza indirimbo z'umwuka zifasha aba bantu bose n'abatari hano. Amen. Tumwifuriza isabukuru nziza. Yego. Mu buryo murambura ibiganza dushimira Imana ku bwa Mbonyi. Yego, murakoze. Mbonyi Israel, tukwifurije isabukuru nziza. Eme w'Imana, tukwifurije isabukuru nziza. Murekeraho turirimbe. Tugiye kuririmba na twese indirimbo yo gushima Imana. Amen. Birabasaba ko mutuza mugatega amatwi neza. Amen. Abantu b'inyuma turashaka kubaramutsa nabo. Israel, bari abantu b'inyuma wabaramutsa. Muraho neza. N'abahano. N'abari inyuma y'abandi hariya turabaramukije mu izina rya Yesu.
n'abari hano turabaramukije. Imana ibahe umugisha. Amen. Turashaka mikrofone yindi hano. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Nanezerewe cyane kubana namwe kandi ndashimira Alex wadutumye. Imana igumugisha cyane, turagukunda, turakubaha, uri umugisha cyane kuri twebwe. God bless you. Aba bagabo rero kubera ukuntu mbakunda, hari indirimbo tugiye kuririmba, niba muyizi mudufashe, sibyo? Iravuga ngo nkunda cyane unyibutsa amagambo y'ineza, indahiro y'urukundo warahisha amaraso, indahiro inkomeza umutima, indahiro y'urukundo rusumba ijuru. Nkunda cyane, nkunda cyane amagambo y'ineza, indahiro y'urukundo warahisha amaraso, indahiro inkomeza umutima, indahiro y'urukundo rusumba ijuru. Iyo y'urukundo rusumba ijuru. Let's go. Igihe umutima utakibasha kwiyumvira ibyo kugirirwa neza, ndetse n'ururimi rutakibasha kuvuga ijambo rigororotse, igihe nanijwe n'urusobe rw'amagambo ahora acinege, nkunda cyane amagambo y'ineza, indahiro y'urukundo warahisha amaraso, indahiro inkomeza umutima, indahiro y'urukundo rusumba ijuru, indahiro y'urukundo rusumba ijuru.
ndacaniye nyibutsa amagambo y'ineza indahiro y'urukundo warahije amaraso indahiro inkomeza umutima indahiro y'urukundo usumba ijuru indahiro y'urukundo usumba ijuru Hallelujah! Muranezerewe? Stand the microphone. Hallelujah. Yes, yes. Wemagufa yumagaye yewe genduweo Wemagufa yumagaye Jose kure niyo njugunye ibyo byose byakurega kuko ndi Uwiteka Imana usinzire nagukubitse kandi nitwa ndiho mbasha kugutungisha ijambo ryo mu kanwa kanjye kandi uzisegura aya magambo ndetse ukuboko kwanjye kuzaremerera imigambi y'ababi kuko nitwa ndiho mbasha kugukirisha inkoni y'urukundo ngukunda Uba ufite ikimenye cy'amaraso uru wanjye nduwa we ibyo ni twese ufite ikimenyetso
Hallelujah. Yes. That's it. Hey. twese aye ndatangaye sinzibagirwa menye kutarobanura kubutoni uwagukiranukiye wese uramwemera ineza yawe nyinshi yamenyekanye isi hose kwibuko iwacu naho bararirimba bazerereye mu butayu nta mudugudu wo kubamo bishwa n'inyota n'inzara badafite uwabarengera abandi baboheshejwe ibishakwe n'umubabaro bari baguye ku gasi nk'abatagira gakondo umunsi bahamagaye izina ryawe warabibutse uboherereza ijambo ry'ubuzima urabarengera twese erega wuzuye uwo munezero hariho n'abandi benshi badafite uko ineza yawe ku isi hose bararirimba baranezerewe erega wuzuye uwo munezero hariho n'abandi benshi badafite uko babivuga ineza yawe nyinshi yamenyekanye isi hose kwibuko iwacu naho bararirimba ingerayo nzicara babwira ibyo yakoreye ingerayo nzababwira nzaririmba rwa rukundo rwe uko iminsi hayiziraye ingerayo nzabivuga ibyo umwami yankoreye nzababwira nzaririmba rwa rukundo uko iminsi hayiziraye sinzibagirwa aye ndatangaye sinzibagirwa twari mu mpinga z'ejuru twambaye ubushwambagara imisatsi yatonze ikime utwereka imbabazi uvunagura ya miheto abanzi baduteranye gushingura y'amacumu mu bibanza byacu turubaka ubu muri mirima yacu turahinga tureza kutwoherereza ijambo ry'ubuzima kandi eregasi twuzuye uyu hayire hariyo n'abandi benshi badafite ineza yawe ku isi hose kwibuko iwacu naho bararirimba ingerayo nzicara babwira ibyo ingerayo nzababwira nyabwirimbo zaririmba rwa rukundo wanyeretse uko iminsi hayindi sinzibagirwa ingerayo nzabivuga ibyo umwami yankoreye ingerayo nzababwira nyabwirimbo zaririmba rwa rukundo wanyeretse uko iminsi hayindi sinzibagirwa hallelujah.
Hallelujah. Okay. Gahoririba utere Kanturirimbe Kanturi Hey Isamasa Gahoririba Kanturirimbe yewe mutima wanjye reka njye nkwibarizeyo ese nawe uramukunda wabasha kubihamya Gahoririba utere Kanturirimbe Isamaza Gahoririmba Gahoririmba utere Kanturirimbe Isamaza yewe maso yanjye gira ibyo wiboneye ese yigeza kubana wabasha kubihamya nukuri nabo iyo inezita nukuri nabo nukuri nabo inezita zaora ndirimba zaora isamaza zaora ndirimba zaora ndirimba isamaza Okay, nubwo tutabiteguye ariko mwumvuga urukiko ijambo yambere ijambo maze nanjye ampindura ijambo angira umurobyi w'aba twese ijambo yambere ijambo maze nanjye ampindura ijambo angira ijambo ijambo hariyo maze nanjye angira umurobyi w'aba ijambo maze nanjye angira umurobyi w'abantu Yesu Imana yanjye ngezera mu gicucu cy'urupfu n'isayo gahinda gasa n'ijambo gikomeye namugiraho n'iki kiza kigutera gukomeza
igicucu cy'urupfu isayo gahinda n'icyamu gikomeye nambukiraho niki kiza kigutera gukomeza Yesu ni inkoni yanjye ngenderamo ngezera mu gicucu cy'urupfu isayo gahinda n'icyamu gikomeye nambukiraho. Okay. Kubera baduhaye indirimbo ebyiri gusa twabuze aho duhera naho dusoreza muratubabarira. Tugenda gutya twese amashyi. Mubwira abantu iby'ijuru iby'ururutse imitima muvuge ko bahiriwe muvuge ubundi buzima abafite imvune mubasindagize duhungire ibendera ribasha kuturengera yele ubuzima iyonere umaranisha imibabaro kubwira niba ibyanditswe kuko mu gicuku cya nyuma aribwo twe tuzarema uririmbe za ndirimbo zihumure nyuma y'ibihe n'ibicu hari ubundi buzima yele aye muri we hari ubuzima hari ubuzima muri we hari ubuzima muri Yesu hari ubuzima hari ubuzima muri we hari ubuzima iyonene muri we hari ubuzima muri we hari ubuzima muri Yesu hari ubuzima muri we aye muri we hari ubuzima muri we hari ubuzima muri we hari ubuzima iyonene. Niba mwarasogongeye mukamenya kwagira neza gahomekere ya ntebe muvuga ibiri ku mutima abafite imvune mubasindagize duhungire kwibendera ribasha kuturengera yele ubuzima iyonene. Ndabona yinda umushizi afite ubwoba bw'ibihe ahora atinya iby'urupfu buri joro nasinzira hari ubuzima iyonene muri we hari ubuzima hari ubuzima muri we hari ubuzima muri we eko muri we hari ubuzima muri we hari ubuzima muri we hari ubuzima iyonene muri we
neza ko muri Yesu hari mu buzima. Urabizi neza hari umuntu muri twebwe wumva ashaka gukizwa. Hari umuntu uri hano wumva ashaka gukizwa akakira Yesu umwami n'umukiza. Murahari muri benshi. Yego, reka dusenge Imana turimo gucuranga. Mwami Yesu turagushimye ko bwabakijijwe uyu munsi, kuko bamenye neza ko muri wowe hari mu buzima. Uyihishurire, uyereke kandi ubahagakiza mu izina rya Yesu. Turakwizeye ko ubasha kubakora ku mitima, ukarushaho kubahindura no kubaherekeza mu rugendo batangiye. Izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Nimba ukijijwe ukawuza abantu bari hano muri protokole bahari, uze kuza kubegera bakuganiriza, sibyo? Muri we Haleluya. Imana bamugisha abacuranzi. Mbonye ntahagiye. Hari umuvandimwe umwe hano, Ernest ari hafi yanjye. Murabizi ko Mbonyi yagize anniversaire. Uyu mugabo mufitiye impano, reka yitange. Reka tumwifurize anniversaire nziza abacuranzi niba bafite akaririmbo. Okay, bye. Dutegura iki gitaramo nafatanyije na Alex Dusabe twegereye Mbonyi, turamubwira tuti turifuza kuzabana nawe. Aho twari twicaye aravuga ati mfite anniversaire. So ubona bimugoye ariko aravuga ati ni umurimo w'Imana nzajya kuwukora. So rero ngira ngo ubwo bwitangi afite Mbonyi ntatinze ndashaka kuguha inka. Reka musabe aze hano afate gift, hanyuma Alex Dusabe hari icyo ari buvuge. Bakiza madamu Alex Dusabe, Mbonyi twagendanye imyaka myinshi guhera 2015. Ni imfura, umukozi w'Imana, umuntu uca bugufi. Iyo aza kuba adaca bugufi ntabwo yari kuza hano. So rero Mbonyi yewe muhaye inka. Mbonyi ufite ifamu? Iyi mpano tugiye gusaba Mbonyi ayidufungurire. Hanyuma ndahamagara Dominic Nick yegere hano hafi. Na Bosco Nshuti. Mbonyi ku musaraba nahakuye indirimbo, niyo magambo yanditseho. Happy birthday Mbonyi, Israel Mbonyi, we love you. Turagukunda twese, tukifuriza ibyiza. Yego rebesha na hariya hose genda urebesha.